abakunzi ba televiziyo igihe cy'ubuntu mwese aho muri tubahaye ikaze mu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana nkuko kubadukurikira dusanzwe tubigira kandi turunashishikariza abatarakora subscribe kuyikora ugakora share ku bandi kugira ngo nawe udufashe mu kwamamaza inkuru nziza y'agakiza kandi ugakora comment ukandika ibibazo ku byo utumvise turabyemera cyane tukazafata umwanya wo kugusubiza. Rero tubahaye ikaze mu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana dusuhuje amatorero yose aho ari hirya no hino, itorero ryo Kwandamage, itorero ryo mu Gatenga, mwese mugubwe neza. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana muri aka kanya, tuvuge ku mirimo. Imirimo kenshi na kenshi abantu iyo babwiriza ubutumwa bwiza hari ubwo abantu bavuga ngo none se niba ntacyo dukora kugira ngo dukizwe, ese imirimo myiza ntabwo ari ngombwa? Turagira ngo tuvuge ku mirimo hagati y'abizera n'imirimo hagati y'abatizera. Iyo urebye imirimo twayigabanya mu bice bibiri, hari imirimo myiza ariko hari n'imirimo mibi. Abantu benshi rero iyo bakora imirimo hari ikibatera gukora mu by'ukuri. Benshi bakora imirimo kugira ngo bazajye mu ijuru, bakora imirimo myiza kugira ngo bazajye mu ijuru, ndetse ku munsi umuntu yavuye muri ubu buzima bwo mu iyi si usanga abapasiteri ku marimbi hirya no hino bari kwigisha bavuga umuntu ukuntu yari umuntu mwiza mu byo yavugaga n'ibyo yakoraga, ukuntu yabanaga n'abantu amahoro, bagashingira kuri ibyo rero bati Imana imwakire mu bayo imuhe iruhuko ridashira, batudusigiye urwibutso natwe tuzagukurikiza, bakamuvugaho amagambo meza n'ibindi. Ariko mu by'ukuri se ibyo bintu baba bavuze, iyo mirimo baba bavuze koko niyo twakora kugira ngo tuzaraga ubwami bw'Imana? Ibyo ntabwo ari byo. Ibyo ntabwo ari byo, ntabwo ariyo nzira Imana yagennye. Inzira imwe rukumbi yo guhura n'Imana, inzira igeza ku gakiza, ni inzira twaciriwe igana mu ijuru inyuze mu mubiri wa Yesu watambwe kugira ngo abanyabyaha baronke kubabarirwa ibyaha byabo. Rero kenshi abantu bafata imirimo myiza cyangwa se kubahiriza amategeko. Iyo tuvuga imirimo myiza tuba tuvuga imirimo itegetswe n'amategeko, tuba tuvuga ntukice, ntugasambane, nubwo hari indi mirimo itari mwayo mategeko ariko nayo myiza abantu bakora, ndetse n'abatabikora n'ababiretse bakabyishinja bati twafashaga imfubyi, twasuraga abarwayi kwa muganga, none twarabiretse, batuba Imana mbese ubije aho yadusize niho yadusanga. Ako kantu abarokore benshi cyane baragakunda, bakayifuza ko Imana koko impanda yazavuga bari gukora imirimo myiza, cyangwa se umunsi wo kurangiza urugendo rwabo muri iyi si baba bari gukora imirimo myiza. Ni byiza gukora imirimo myiza, ariko si iyo mirimo niyo Imana izitaho koko ngo duhabwe ubugingo buhoraho tubone ijuru? Oya, nicyo turi aha ngaha rero kugira ngo tuganire. Gukora imirimo myiza, kudiyakona ni imirimo myiza, kuririmba ni imirimo myiza, iriya yose dukorera ahantu hitwa mu rusengero ni byiza, ariko se niyo mpamvu yo kujya mu ijuru? Cyo nicyo kintu Imana izarebaho. Reka nibyo tugiye kureba muri uyu mwanya turimo tuganira, kuko inshuro nyinshi niyo turarikira abantu mu gukizwa mu madini hirya no hino aho ngaho muba, usanga tujya kuzana abari kunywa inzoga, abari mu buraya, abari mu busambanyi, kugira ngo bave muri ibyo tubahindurire abantu bo gukora imirimo myiza imwe navugaga haruguru, gusura abarwayi, gufasha abakene n'ibindi, no kwita ku bababaye n'ibindi byinshi tutarondora. Ugasanga nicyo turi kubahamagarira, kuba yaravuye muri iriya mirimo mibi akaza agakora imirimo myiza ari no mu rusengero, tukabyita kuvuka ubwa kabiri. Icyo rero ni ikinyoma Satani yakwirakwije mu bantu, ndetse igihe kinini, ubwo umuntu abibamo igihe kinini agafata imyaka 30 ari bwo buhamya bw'agakiza. Wamubaza uko yakijijwe akakubwira ati maze imyaka 20,
wakijijwe ute? Nanywaga inzoga nyinshi, natangaga umutekano muke muri karitsiye, abantu baranzi. Ati ariko kuva nakizwa ubu ni njyewe ugira inama imiryango yubatse, ni njyewe ufasha abakene, ni njyewe wubaka ibiraro mu mudugudu. Ugasanga ubwo buhamya bw'iyo mirimo nibwo bwiswe agakiza cyangwa umusingi w'agakiza. Ariko icyo ntabwo ari cyo, nicyo tugira ngo tuganire. Abandi rero bafata imirimo myiza nk'uko twabivugaga nk'impamvu yabo yo kujya mu ijuru. Abandi nabo tukabacira urubanza kubw'imirimo yabo mibi nk'impamvu yabo yo kurimbuka. Ibyo ntabwo ariko bimeze. Bivuze ngo impamvu yo kujya mu ijuru kwacu si kubw'imirimo myiza yo gukiranuka twakoze, n'impamvu yo kurimbuka kwa munyabyaha ntabwo ari imirimo mibi yakoze. Oya, ntabwo impamvu yo kurimbuka kwacu ishingiye ku mirimo mibi twakoze, nta nubwo impamvu y'agakiza kacu cyangwa yo gutahijira impamvu y'ubugingo buhoraho ntabwo ishingira ku mirimo myiza yo gukiranuka twakoze. Ntabwo ari ibyo ngibyo. Rero abantu benshi bakunda kubifata uko nguko. Imirimo myiza siyo mpamvu y'agakiza, kandi n'imirimo mibi siyo mpamvu yo kurimbuka k'umuntu. Twakwibaza ngo noneho se imirimo mibi n'imyiza byose nta cyiza kibirimo? Yego rwose, imbere y'Imana imirimo mibi n'imyiza byose ni kimwe, kuko umuntu agizwe n'ibintu bibiri nk'uko twabibonye. Agizwe n'ikibi ariko kandi akagirwa n'icyiza. Icyo cyiza rero, iyo mvange y'ikibi n'icyiza, ibyo byose imbere y'Imana bibyara ikibi. Niyo mpamvu rero nta murimo mwiza w'umuntu yakora kugira ngo Imana iwubone cyangwa iwiteho. Hari hakwiye umurimo w'Imana wonyine kugira ngo ibonere gucungurwa abanyabyaha twese. Bivuze ngo ku bijyanye n'icyaha imbere y'Imana twese turi ku rwego rumwe. Pawulo hari aho yabivuze ati, mbese turabaruta kuko duhamije Abayuda n'Abagiriki ko bose batwarwa n'ibyaha? Aravuga ngo oya da. Mu yandi magambo, Pawulo ku ngeso nziza yari azifite, ku byo gufasha abantu yari abifite, ariko aramanuka yisanisha n'indaya iri hanyuma y'izindi. Aramanuka yisanisha n'abantu b'i Sodomu n'i Gomora. Si uko atari afite icyo yabarusha mu mibanire y'abantu n'abandi. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yobu, ibice byaho 35, umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 8. Twumve icyo Bibiliya ivuga. Haranditse ngo, niba warakoze icyaha hari icyo uyitwaye, kandi ibicumuro byawe niba byaragwiriye nabyo biyitwaye iki? Niba uri umukiranutsi hari icyo uyihaye, cyangwa se ikihabwa n'ukuboko kwawe ni iki? Mbese ibi bivuze iki? Bivuze ko imirimo myiza, duhere ku muri 6, haravuze ngo niba ukoze icyaha hari icyo uyitwaye. Iyo uri muri aho urimo ukora ibyaha, icyambere ibihombo biba ari ibyawe. Igihombo cya mbere, nta sura nziza ugira mu bantu. Iyo umuntu atari inyangamugayo nta muntu umukunda, nta n'umuntu wifuza gufatanya nawe. Iyo umuntu ari umusambanyi muri karitsiye babizi, nta gaciro aba afitemo. Rero bivuze iyo urimo ukora ibyaha, ingaruka mbi z'ibyaha byawe ni wowe ubwawe, ntabwo ziza ku Mana ahubwo ziza kuri wowe ubwawe. Ntabwo iyo ugiye ugasambana, ntabwo ari Imana yandura sida. Nta nubwo iyo ugiye gusambana uba usambanije Imana, ahubwo ibyo bibi ukora uba ubyikorera, then ubikorera n'umuntu mugenzi wawe. Niyo mpamvu Bibiliya ivuze ngo niba ukoze icyaha hari icyo uyitwaye. Ni ukuvuga wowe ubwawe ni wowe uba uri kwihemukira iyo urimo ukora ibibi, kandi uba uri guhemukira umuntu umeze nkawe, uwo mwasambanye, uwo wibye ibye, niwe muntu uba uhemukiye, nubwo nawe uba wihemukira. Wihemukira mu buhe buryo rero? Nta muntu wifuza gufatanya n'umujura. Uzabura inshuti, uzakenera abantu babure, kubera wambaye isura mbi imbere y'abantu. Ariko ntabwo bivuze ko ariyo mpamvu yo kurimbuka kwawe, kuko mu bijyanye no kurimbuka bishingira kutizera igitambo cyatanzwe
kubw'ibyaha ari we Kristo Yesu. Rero ngo kandi niba ukiranutse ngo hari icyo uhaye Imana, niko Yobu yabajije, ngo ni igiki Imana ihabwa n'ukuboko kw'abantu, cyangwa se ni igiki abantu bakorera Imana kugira ngo kiyinezeze. Iyo uri mu gukiranuka kwawe ngo hari icyo kumarira umuntu umeze nkawe, niko ku murongo wa 8 havuze ngo icyakora ibibi byawe byababaza umuntu umeze nkawe, ngo kandi umwana w'umuntu gukiranuka kwawe niwe kwagira icyo kumarira. Urumva rero, niba njyewe umfashije, nta kintu uba ufashije Imana. Niba umpaye ibyo kurya, ni njyewe uraburiye, ntabwo ari Imana ibiriye. Urumva rero, ibyo ukiranuka bigirira umumaro wowe ubwawe ndetse n'umuntu nkawe, cyangwa nk'umuntu nkanjye. Imana itugirire neza. Rero abantu benshi bakora imirimo myiza kugira ngo Imana izabiture. Ni nayo mpamvu habaho amasengesho bamwe bajya bagira mu madini hirya no hino, ngo yo kwibutsa Imana imirimo ku minsi mibi, ukagira ngo bakoreraga Imana bikitwa umurimo w'Imana, ariko icyo ngicyo ntabwo ari cyo. Iyo urimo ukora ibyiza uba ubikorera abantu, kandi nawe iyo tugiye kukwitura, iyo kenshi uhawe invitation, umuntu abanza kureba niba nawe ujya utwerera. Rero ugasanga icyo wabibye nicyo ugiye gusarura, ariko ku Mana ntabwo ari uko nguko bimeze. Rero ni gukiranuka kwawe kukugirira umumaro, kuko iyo udasambanye, iyo ukoze iby'amategeko, nubwo bidahesha ubugingo buhoraho, ariko inyungu ziba ari izawe. Nudasambana, umutungo wawe cyangwa ibyo uvunikira mu isi uzabibika, ubone n'ibyo uzaraga abana. Ariko niwaya imitungo yawe uyayisha ubusambanyi bwawe, nawe nta kintu uzatunga, ntago uzaba uwo kwifuzwa. Urumva uko uba igicamuke cyangwa igicibwa muri sosiyete, nawe ntabwo ubyishimira, kandi hari icyo biguhombya nawe ubwawe. Ubwo rero ku mirimo mibi ntabwo ari yo ngushishikariza nk'uko bamwe bajya bavuga ngo twigisha gukora ibyaha. Oya, ntabwo ari cyo ndi kuvuga, ahubwo ndashaka kuvuga ibyo byiza byawe ukora wibwira ko ari yo mpamvu yo kujya mu ijuru. Ntabwo ari by'ibyo byiza bingana n'ibibi, kuko byose ntabwo byagukingira ku munsi w'amakuba, ku munsi w'ibyago byawe. Ntabwo byakwinjiza mu ijuru, nk'aho bamwe bafashe ko Imana izapima ku munzani wayo igipimo cy'imirimo myiza n'igipimo cy'imirimo mibi, noneho ibaye myinshi, yaba myinshi myiza ukabona pase ikujyana mu ijuru, yaba myinshi mibi ukajya kurimbuka. Ntabwo ari uko bizagenda rwose. Kimwe cyo, urubanza rwerekeranye no kubona ubugingo no kurimbuka, Imana yarucishije umwana wayo kugira ngo umwizera ahabwe ubugingo buhoraho, ariko utamwizera aba amaze gucirwaho iteka. Rero urumva inyungu zo gukiranuka kwacu ndetse n'ibihombo byo gukiranirwa kwa muntu, byose toujours bigaruka ku muntu, ntabwo bijya ku Mana. Imana yihora ari Imana, iba mu mucyo utegerwa, nta byaha bibaho iba, nta biracitse bibaho iba. Ariko kuri twebwe, nugenda ukaba umunyabyaha, ukaba umunyangeso mbi, uzangwa n'abantu, ntabwo uzaba wo kwifuzwa. Ariko nugira ingeso nziza n'imico myiza, uzaba wo kwifuzwa mu bantu, ariko ntabwo izaba impamvu y'agakiza kawe cyangwa yo kujya mu ijuru. Imana itugirire neza. Rero urwo rubanza rwerekeranye n'ubugingo no kurimbuka ntabwo rushingiye ku byiza n'ibibi, nk'uko byanditswe mu gitabo cy'Abaroma 8 umurongo waho wa 3. Bibiliya ikagaragaza ko Imana yaciriyeho ibyaha bya kamereho iteka, ibicirishije Kristo afite ishusho ya kamere y'ibyaha, ubwo yamushyiragaho ibyaha by'abari mu isi yose, wowe nanjye, kugira ngo tubone ubugingo bw'iteka. Reka dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka ibice 18, turebe ikintu abantu bita imirimo myiza hirya no hino mu madini, ndetse tukabwira abantu kubikora nk'impamvu yo kujya mu ijuru. Reka turebe rero mu butumwa bwiza bwa Matayo, bwa Luka ibice byaho 18, haranditse ngo umugani w'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro. Ku murongo
waho wa 11 ngo umufarisayo arahagarara asengera mu mutima we ati, Mana ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi b'abanyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi cyangwa ndetse ni umukoresha w'ikoro. Mu minsi 7 hose niyiriza ubusa kabiri, ntanga 1/10 mu byo nungutse byose. Naho umukoresha w'ikoro ahagarara kure, ntiyahangara no kubura amaso ngo arebe mu ijuru, ahubwo yikubita mu gituza aravuga ati, Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Ndababwira ukuri yuko uwo muntu yamanutse agiye wari utsindishirijwe kuruta wa wundi, kuko uwicisha bugufi azashyirwa hejuru, ariko uwicisha ndababwira yuko uwo muntu yamanutse agiwe ari utsindishirijwe kuruta wa wundi, kuko uwishyira hejuru azacishwa bugufi, ariko uwicisha bugufi azashyirwa hejuru. Urumva abantu bagiye gusenga, umwe atangira gushima Imana ko yamushoboje gukora ibyo amategeko asaba. Ndagushimira ko ntari umunyabyaha, ntari umusambanyi, ntari umunyazi cyangwa umujura. Urumva ni kwa kundi duhagarara iyo abantu babatijwe mu mazi menshi hariya hirya mu madini, bakaza ngo bari gutanga ubuhamya cyangwa bari gushima Imana, ngo ndashimira Imana ko nari Sodoma, none ubu ngubu nkaba naravuyeyo. Nkaho yakijijwe Sodoma, agakiza ari ukuva Sodoma ukaza mu rusengero. Undi ati ndashima Imana ko navuye mu rumogi. Kuva mu rumogi ni byiza, kuva Sodoma ni byiza, ariko ntabwo kubivamo ukagerekaho kuza mu rusengero ariko gakiza, cyangwa se ariyo mpamvu yo kuba ukize kurimbuka umutima guhora mu mutima wawe. Oya, n'ikimenyimenyi umutima wawe n'umugabo wo guhamya ibyo bintu, kuko ntabwo wumva impanda ivuze ibyo bintu byaba impamvu yo gutaha ijuru. Iteka umutima uba ukirimo indishyi yo kumva warimbuka. Bisobanuye ko ntabwo wigeze ukizwa, ahubwo barakubeshye ndetse nawe uribeshya, winjira mu rusengero uraza ukora imirimo myiza ugira ngo nuko bakizwa, ariko agakizwa kazanwa no kwizera, ntabwo kazananwa n'imirimo myiza. Rero ntabwo dukora imirimo myiza kugira ngo dukizwe, ahubwo dukizwa kugira ngo dukore imirimo myiza. Yesu ashimwe cyane. Urumva rero uyu mufarisayo nibwo aje yivuga, arashima Imana ashingiye ku byo yaretse, ndetse arumva yewe ari nk'umutahajuru. Kenshi iyo tuvuga abafarisayo, abantu bagira ngo ni abantu babi. Bari abantu bubahiriza amategeko, ndetse bari abigisha amategeko mu Bayuda. Urumva yagombaga kuba yarayize kandi ayambaye mu gatuza nk'umuntu yigisha abandi kandi uyubahiriza. Urumva iyo wicaga amategeko yaraguhanaga, ntago wajya kwigisha rero ibyo udakora. Bari bangeso nziza ku bijyanye n'amategeko, noneho rero bakajya kuyigisha. Rero nawe yinjiye mu rusengero, noneho hinjira undi muntu ngo w'umukoresha w'ikoro, araza bavuga ijambo rimwe ngo, Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Nta nubwo yigeze avuga ibyaha bye nka bimwe abantu bita kwatura ngo azane urutonde rw'ibyaha. We yaje abwira Imana mu buhagarike bwe, impagarike ye, abwira Imana ngo mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Yesu rero ahita atanga ubuhamya ngo, ndababwira ukuri yuko uyu muntu uje avuga ko ari umunyabyaha ngo yamanutse agiwe ari butsindishirijwe, ngo kuruta wa wundi waje avuga ngo sindi umusambanyi, sindi umujura, siniba, sinica. Kuko kenshi ibyo nibyo bita gakiza, kuba abantu bakora ibyo by'amategeko. Rero impamvu kandi iyo nzira y'amategeko itahesha ubugingo bw'iteka, nuko atari yo nzira Imana yaciye nk'uko twatangiye tubivuga. Ese wowe wigeze wubahiriza amategeko 100% ko uwavuze ngo ntukibe niwe wavuze ngo ntugasambane? Iyo udasambanya ariko ukiba, iyo utibye ariko ukifuza, urumva kimwe cyonyine cyatuma uba umukandida wo kurimbuka. Ariko impamvu yo kurimbuka si ibyaha wakoze, ahubwo impamvu yo kurimbuka kwawe, impamvu yo kurimbuka k'umuntu wese uzarimbuka, nuko atazaba yarizeye igitambo cyamutangiye kuba impongano y'ibyaha bye. Rero urumva aba bantu bombi hari icyo twabigiraho. Ese Yesu yashimye uyu munyabyaha kubera akora ibyaha? Nabyo ntabwo ari byo. Ahubwo yashimye uyu munyabyaha kuko arondowe na mwuka, cyangwa yimenye amurikiwe n'umwuka w'Imana, akamenya ko impagarike ye ari umunyabyaha. Ibyo ngibyo bikaba bitamuhesha ijuru. Ariko icyakingiye wa muntu kutabona icyo Imana imushakaho ni bya byiza bye.
niyo mpamvu natangiye mvuga ngo imirimo myiza ndetse n'imibi byose ni kimwe mu maso y'Imana. Ikibi cy'imirimo myiza ukora kugira ngo uyigaragaze imbere y'Imana nta kindi nuko kigukingira kubona icyo Imana yashakaga. Imana yo niba ivuga ngo icyiza uteranijeho ikibi gihwanya n'ikibi, wowe ukumva icyiza kizaguhagarika imbere y'Imana, aho ngaho uribeshya. Gukiranuka kuzanwa no kwizera Yesu gusa, ntago kuzanwa no kugenda werimina ingeso mu mibereho yawe. Rero urumva niyo mpamvu abanyabyaha bose, Bibiliya ivuga ko Imana yabumbiye abanyabyaha bose mu bugome kugira ngo ibone uko ibabarira abantu bose. Rero amahirwe y'uyu munyabyaha yabonetse, uyu mukoresha w'ikoro, nuko nawe yabumbanywe n'uriya mufarisayo kugira ngo Imana bose bababarire. Rero uyu wagira ngo imbabazi ze zishingiye kuko yagiye areka, naho undi we abona ubuntu bw'Imana, abona imbabazi z'Imana ko ari zo imugiriye nk'icyatumye abasha guhagarara imbere yayo. Niyo mpamvu nawe yibonye nk'umuntu utari ukwiriye no kubura amaso ngo arebe mu ijuru. Abona ubuntu bw'Imana, abona urukundo rw'Imana, abona icyo Imana iri gukora kuruta icyo we yikoreye. Urumva iteka iyo twubuye amaso tukareba icyo Yesu yatukoreye, ubwo yadupfiraga ku musaraba, niho tuba turebye mu buryo bw'Imana. Ariko iyo turi kureba icyo twikoreye, kuko iyo ndi kuva ku rumogi ni njyewe uba ubikoze, nshatse no kongera kurutumura narutumura. Iyo turi kuva ku busambanyi ni njyewe uba ubikoze, mbishatse nakongera nkabikora. Ariko iki ngiki Yesu yadukoreye we nta wakikuramo, kuko nta n'uwakishyizemo. Ni ubuntu, ni urukundo Imana yerekanye ku banyabyaha. Yesu ashimwe cyane. Rero Pawulo hari aho kwizi ngero ndimo ntanga mu madini bafata nko gukorera Imana nk'imirimo myiza ngo izabaherekeza, bakagoreka ibyanditswe, bakavuga ba Tabita bakoze imirimo. Ntabwo ari byo. Ntabwo Tabita Imana yamuzuriye ko yadodeye abantu, yari gahunda y'Imana yo kumusubiza mu buzima ku bwa misiyo yari imufiteho. Reka iyo usomye mu gitabo cy'Abaroma ibice 10 umurongo waho wa mbere kugeza ku wa 3, Pawulo yatangiye bano bafarisayo, ari cyo gice nawe yararimo, yabatangiye ubuhamya. Aravuga ngo ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge, ngo kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bihangiye ukwabo gukiranuka. Bivuze kutamenya icyo Imana ishaka bituma wowe icyo ushaka, icyo cyiza cyawe, ugikomerezamo nk'aho ari bwo bushake bw'Imana. Twabonye ko bigira icyo bikumarira wowe, ndetse bifite n'icyo bimariye sosiyete ubamo, ariko ntabwo ari byo biguhagarika imbere y'Imana utsindishirijwe rwose. Oya, uko ni ukubeshya, icyo ni ikinyoma. Ahubwo iyo mirimo myiza ni muyikore, ariko mumenye iki ngiki yuko atari yo idutsindishiriza imbere y'Imana. Rero Pawulo abatangira ubuhamya, arababwira ngo ndabahamya ko bafite ishyaka ryo gukorera Imana. Abantu bashaka kuririmba, abantu bashaka batanga umutungo wabo kugira ngo bakorere Imana, abandi bakiyima ibyo bari bakwiriye kwihereza kugira ngo bakorere Imana, abandi bakajya mu marepetisiyo, abandi bakadiyakona, abandi bakaba abapasitoro. Ni byiza, ariko nyamara iyo uri inyuma y'umugambi w'Imana, ibyo byose biba bihindutse nk'aho ntabyo wigeze ukora. Biba bibaye zeru, biba bibaye nko kunywa urumogi, biba bibaye nko kunywa itabi, kuko byose nta cyagukingira umujinya w'Imana ku munsi wo izakandagirira abanzi bayo munsi y'ibirenge. Rero muvandimwe, niwumva ijwi ry'Imana ntiwinangire umutima. Ntabwo ubuntu twagiriwe ari ubw'isoni nke. Ntabwo ari cyo bivuze ngo dukora ibyaha kubera twagiriwe ubuntu. Nkuko nta wigisha umuntu gukora ibyaha, nkuko twabivuze mu biganiro byatambutse, niko ibyaha, gukora nabi no gukora neza ni kamere muntu, ni ubuhagarike bwa muntu. Uko umuntu ateye yisanga muri ibyo bintu, bitewe rero naho yakuriye n'uburere yahawe, bigenda bigira uruhare mu gukura umuntu akora imirimo mibi cyangwa imirimo myiza. Ubwashize ubwo twari kumwe turimo tuganira, twasanze ubwo mu Rwanda abantu babandwaga bagaterekera. Icyo gihe iyobokamana ntabwo ryari ryakabaye ryinshi nk'iki gihe. Hari imfura zigabirana, imfura zisurana, imfura zihana igihango cy'amaraso, byerekana ubumwe n'ubucuti. Urumva abo bantu ntago bari bakijijwe, wenda tuvuge ko ako gakiza ko mu idini, hari igihe mugira ngo twibasiye amadini, ariko urumva n'abo bantu bari babayeho gutyo
bakoraga imirimo myiza, nyamara ibyo byiza bakoraga se tubishime nk'ibintu byari kubatsindishiriza imbere y'Imana? Niko nawe ibyo byiza byawe rero ukora bidafite aho bitandukaniye n'iby'abari abakurambere bacu. Ariko Imana ikwigishe ndetse ufungure amatwi y'umutima wawe kugira ngo wumve icyo Imana irimo ivugana nawe. Komeza ukora imirimo myiza, bizakubahisha, bizaguhesha agaciro muri sosiyete ubamo, ariko ntabwo ari impamvu izaguhagarika imbere y'Imana. Urumva rero niyo mpamvu uyu mukoresha w'ikoro wasobanukiwe icyo Imana ishaka yashimwe n'Imana. Nyamara uyu waje ashima ibyo yaretse. Nawe umuntu utanga kimwe mu icumi, wowe byarakunaniye ngo mu byo yunguka byose, wowe unteze amatwi yenda byarakunaniye, uhora ukihana uti Imana nakiri uyu munsi umbabarire. Undi ati kandi nsenga 2 mu cyumweru, wowe none uracyari ku rwego rwo kuba n'ay'umwaka y'iminsi 2 akunanira. Uracyari ku rwego ujya gusengera n'ibyo kurya ugashiduka wariye. Ntago rero ndi kukwigisha ngo sengera ibyo kurya, ntago nje hano kukwigisha ngo irohe mu masengesho menshi. Ibyo byose kubikorera mu kutamenya biba bihindutse ubusa, nicyo ndimo nkubwira. Rero kwigisha amategeko nk'inzira ijyana mu bugingo, nyamara kwizera babivuga babica hejuru, ntabwo ari inzira nziza, ntabwo Imana yigeze ibishima. Kimwe cyonyine, inzira ijyana mu bugingo ni inzira yo kwizera Kristo wabambwe agapfa, agahambwa, akazuka kubw'abapfuye. Igikwiriye rero kwigishwa ni ukuntu umunyabyaha ahinduka umukiranutsi imbere y'Imana. Iyo dusomye urwandiko Pawulo yandikiye umuvandimwe Tito mu bice byaho 3, umurongo waho wa 4 kugeza ku murongo w'8, uhasanga amagambo meza avuga ngo nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse, iradukiza itabitewe n'imirimo myiza yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa. Urumva ko ntago twakijijwe kubw'imirimo myiza, oya, twari abanyabyaha ku rwego rw'abantu bakora imirimo mibi yose. Uretse ko ntababaho ntawubaho akora imirimo mibi gusa, ariko ngo kubw'urukundo ikunda abantu bibonetse iradukiza, ngo idukirisha kuhagirwa, ariko guhindurwa bashya n'umwuka. Urumva nta kintu dukoze, ni Imana ubwayo yabikoze. Iratwuhagiza amazi meza ariyo maraso ya Kristo, iduhindura bashya. Wa muntu wa kera arapfa, Imana irema umuntu mushya. Wa muntu wa kera rero yishwe n'iki? Nuko yemeye urw'Imana yamuciraga ku bwa kavukire ye. Aho rero iyo wemeye gutyo, niho igitambo cya Kristo kikugirira umumaro, niho ubarwaho gukiranuka kwa Kristo. Rero Pawulo akomeza yandikira Tito, aramubwira ngo ku murongo wa 7 ngo kugira ngo dutsindishirizwe n'ubuntu bwayo, duhere ko tuba baragwa dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Arandika ku murongo w'8 ngo iryo jambo ni iryo kwizerwa, kandi ndashaka yuko uhamya ibyo ubikomeyeho cyane, kugira ngo abizeye Imana bagire umwete wo kumaramaza gukora imirimo myiza, ngo ibyo nibyo byiza kuko bigira icyo bimarira abantu. Urumva rero agarutse kuri iki, aragaruka ko abizeye twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, kubw'urukundo rw'Imana ikadukirisha kuhagirwa, ikaduhindura bashya. Ariko arongera ngo mwene abagiriwe ibyo ngibyo, abamenye urukundo rw'Imana rusaga, nibaterana ishyaka ryo gukora imirimo myiza, ngo kuko ibyo ngibyo ari byo bimarira abantu. Imana ishimwe, haleluya. Nawe ndakubwira ngo kora imirimo myiza, ibyo bigira icyo bimarira abantu, nubwo bitagize icyo bimarira Imana. Twasomye muri Yobu ngo niba ukoze ukiranutse ngo hari iki uhaye Imana, ngo ni igiki Imana ihabwa n'ukuboko kwawe. Ibyo ukora byiza rero bikorera abantu, kandi ndakubwira ngo kuraje, gumamo rwose, turi kumwe ku bijyanye n'imirimo myiza. Ariko ntiwibagirwe ko atari impamvu yo gukira kwawe umujinya w'Imana. Kandi nawe ushobora kuba warihebye kubw'ibyaha byawe, ushobora kuba warirambiye kubw'ibibi byawe, kubw'itabi ryawe, ubona abasenga uti nyabuna mu nsengere, ushobora kuba wararambiwe.
ni ukuri ibyo bintu birambirwe ni bibi, ariko ndakuyobora inzira uko nguko uri. Imana yarakwemeye, ni wowe yatangiye Yesu kuba impongano y'ibyo byaha byawe. Yesu yishyizeho ingaruka z'ibyo byaha byawe. Ubwoba nibushire, kuko Yesu yikoreye ibyo. Umwanya wari kubibazwamo n'Imana niwo Yesu yabibajijemo umwana wayo ku bwawe. Rero bwira Satani uti yego ibyaha byanjye ndabyemera, ariko umwami wanjye yarabibimbabariye, niyo makuru udafite. Numutangariza iyo nkuru, Satani araguhungira kure, arahunga mu mutima wawe. Ntabwo ijwi ryaguciragaho iteka kubw'imirimo mibi yawe, ntabwo urongera kuryumva ukundi. Izina ry'Imana rishimwe. Rero nshuti bavandimwe, ubutumwa bwiza nakagaruka, tuzakomeza tujye tuganira ijambo ry'Imana, kandi ndakubwira ngo nturambirwe gukomeza gukurikira igihe cy'ubuntu. Turi ahangaha kugira ngo duhugurane mu ijambo ry'Imana, turi ahangaha kugira ngo dufashanye. Icyo nahawe n'umwami kumenya, nawe nkikumenyeshe, kandi nawe icyo wamenye wakimenye ku bwanjye. Imana yakiguhaye ku bwanjye kugira ngo dufashanye, dufatane urunana, tuzamurane, twinjire mu bugingo buhoraho. Rero ndagusabiye kugira ngo nk'uko nabikurarikiye ukomeze uhereza abantu benshi, ubasangize ubutumwa bwiza, kuri subscribe, kurikirane, kandi ibiganiro byacu rwose ndagira ngo nkubwire ko ari akagaruka. Amahoro rero n'umugisha biva ku Mana se w'umwami wacu nibigwire muri mwe. Shalom, shalom.